Ndi Papa Sava. Pangu kandi hutama. Upas. Yego. Yo datawe. Mana uriko? Uragitinya musasa? Babarira mama we. Kuburyo wakamba kamba? Jeje jitinya jewe. Na mekarira mba na wakubonye ma. Tomorrow. Vites. Fresh. Time. Ei, mă rog, voi. E cadă, uragite, inaburi. Ei, inaburi, uzico, ciri. Ei, șoana cu jucura, una za pompaj. Reis, nizinari, inaburi, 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 ntagoze ukuntu ibiciro byazamutse ikiro ariko ni rusa umuntu arakubita ikirayi mwitaka n'ikimera urahinga imyumba atirekada ikijumba rekada insina kirabiranye umfashe gahunda ndazibukiriye yavuze nti byakungujumba wapi nuziko nari naragize naramanitse amaboko mvuga nti ngiye kwikorera nihinge bavuga ko tazavamo koko ubugi bavuga ko tazavamo mane ndagiye hehe ubu ngubu hari ahantu nabonye akantu kakaraka ngiye kujya kugakora noneho nzagenza ukwezi gushize nze kureba ikidomanye ahubwo narengeze ngo urakubiskura uragiye ugiye guhinga ariko nundi ni ugukubitwa nyine ariko ubuze ibyo gukubitwa unyibutsa akantu nyuze hano yipfa iruhande rwo kwantuza rwo kwa Gerardite rwagurumanye reka da rwagurumanye urano umugore da Foroza ura umugore nono atweretse cyari cyo reka da da Foroza aravuze ati nge ndahukanye mu minota ibiri gusa kukantu kubusabusa pfuye n'umugabo byo kwa ukana se arimo kwikwega ubwo ahetse igifurumba afite umwana ku mugongo acigatiye n'ibindi bisakosho bibiri bityo ati ntabwo mbishyira asinye ndahukanye ngo giye aheza ariko ku rundi ruhande nuko twe twagiye dukerense ikibazo nabonye arimo akantu gafatika umugabo ngo mwicira mu bugingo amubwiriza se kata kabo ngo mukubita umugenda amanywa nijoro amukubita uriya mugore akumuka buke ubu mugaba muzima gatinyuka muri kijya gakubita umugore avuga abajyarundire urumva nemo za gisivi umubyizi we ngo ni umunsi eva nango nta burage nta muyaga mushyirira ni ngombwa ariko umugabo nanone ngo uburyo bwo kurya eva nango ararya ikamyo ntabwo inkwa urumva ariko ikijyanye no gusiga iposho me Nuvango akarije byatahashye se oya hashye umugore n'utunekwa ni wuhiga ni wuhinga ni wuhaha ni ukora ibintu byose umugabo acanga ameze gutya gusa ariko ikijyanye no kugira ngo aricye mufashe nta na gito none cyo baje umugabo aranamukubita sha shyize ibimane zo mu matwi umugore ngo arakubitwa kandi iyo hari abashyitsi umugabo araza akicara akavuga ngo shushu undate karame kutakiriye umushyitsi umugore akagenda akagira ate akakwaka Sheri kutagize gutyo bagenda agashyira hasi agakandagira gakano agapompa ibipfunse pipi umugore ngo yaje kumbura ukuntu ari kigambo kindi kidamurage kwidebosora ingaho abafata icyamaso atavuga ati ntago natune kwa gutya ngo ngeye ubudusize byayo byiye tubahaye iminota 33 ngo bitekereze aramoko betana uriya mugabo uzi ko nta wa gatandatu atagura inkoko isoko ryareme murabeshye kuri wa gatandatu Kumugora afite ibimenyetso abantu bikojeje mu gikoni wasanga nta n'imbaraje akakirimo ariko ziko urumva ibyo bajya bavuga bishobora kuba ari byo je nigeze kumva bavuga muri ya mugabo ngo yigaragaza neza kwa nyirabukwe ariko mu rugo akaba inturu n'ubundi umugore we yavugaga ati giye ukuntu bigenda umugabo rwose pe twicaye mu bantu abanyise sheri mu buko baricara na hantu hose ariko ati ndi umuntu ukubitwa inkoni nyinshi muri uyu mudugudu urumva ndi umuntu ubwirirwa kenshi ndi umuntu ubirara kenshi kari akana kabo
wabonye ko umusatsi warangije gucuramo yego kandi na kirya kidamu ziko cyaje ari mantu zaradede disi warabibonye ko atangiye kuzinga inkoba yarahero ngo arahukana aragiye nokuri ko imana aragiye ariko umugabo afite ingingo afite ingingo ari kuzana nk'izo ngiza akavuga ati muco hari igihe natuma akagurukene unati ntagenda reka nkubwize hari igihe ntagura imifuka n'imice n'ibiki tukabirwaho bijya reka rawo umubwire digidi ibyabo ntago ngiye nabyitaho urumva ngiye kindeba no kugera ku ipera ko kanya none wagiye none ukwezi gushira iposho ese umugore umusigiyende umugore se azirwaneho akubigiye twahereye iki gihe nta muntu urangiye koko ubigiye twahereye tubyina umudi wa dukoma amashyi ubu we arumva atarazana ibikota mu biganza wabyumva nabi iki kigore cyiza bafasa ba ariko abu cyiza n'ukuri nuko ari igikristo nyine gisenga kikaba ari cyana cyiza ariko buri niko kimeze no mu buzima busanzwe buri iyo kigusekeye kwaheri wa mucikut Ndabeshye. Naringiza gatekerezo niyo bavura nje nkwiruka inyuma. Navugaga nti kuko nari maze iminsi rwose nkumvuye kumva agahumuroka icupa. Wabagize rwose ukansamuza. Byari ibyo. Kugusengerera se. Uyu uranguriza bitatu. Ibindi bibiri noneho binguriyemo agacupa mujye mu bitanu imbumbi. Kandi ugiye kukazura abona nta kibazo. Ejidaye kotse ko ngusengerera udasengera. Ase mwana wa mama mba nkwimye kiko nange buramba nakubise janja mu gikoma. Akora cyereka nkwereke. Nta kintu mfite. Buryo w'Imana yahaye umugisha. Rubanda batonda umurongo baje kumurika. Hoye, iyo gutunze toroshi nta muntu ushaka kukuzima. Ni ukuri kw'Imana. Kandi reba akazi nkabone yaho mwakaburiye. Buryo rero ntazo nasera igikoma. Tugende ngushigire. Dore n'umudamu we nta telefone agira amakuru afite. Zanjye njyanye imwe ni mugoroba. Muvugane nko kukagoroba. Ariko papa sava nkubugiye. Papa sava ugiye. Mereza pasiporo yawe hano. Mereza pasiporo yawe. Cyangwa umereze pase. Cyose kandi urabishakira iki? Cyangwa wazingaga imyenda uziko ntari bugufate. Nashakaga kugufatira imbere y'abagabo. Nguye digidigi ni umugabo. Papa sava ugiye he? Ndashaka kumenya ahantu ugiye. Bigenze bitabanje. Bigenze bitabanje. Ndashaka kumenya ahantu ugiye kandi ndashaka kusubiza icyo kibazo. Habaye iki se kandi? Habaye iki ntabwo nako yikoreye? Ntabwo nako yikoreye singi ibikapu mu ijosi naye hose. Papa sava ugiye he kutansubiza? Bisakira kibi. Mutabyumvikanyeho? Aho ngiye sinakubwiye. Wambwiye ko ugiye he? Ntambwiye yuko se agiye gupagasa. Agiye gushaka akazi ibintu ngo byakomeye inanga. Agiye gupagasiriza hehe? Eh? Twabijya mu byose by'amadetaye ko abantu bagabo tuvugana nyine tukagusha ku nkundo. Ariko se papa Safa ntagara we turi kumwe ndi kubaza. Ugiye hehe? Ugiye hehe? Papa Safa ugiye? Ugiye hehe? Nyine gupagasa. Gupagasa hehe? Mu ntara nyine. Go? Mane yanjye urushako rube n'ugushaka papa Safa. Digidi, papa sava amaze iminsi itatu mu rugo atarya. Atavuga, adashaka no gukaraba mu rugo, sinzi yasigaye ajya. Kubera? Yabyutse mu gitondo arambwira ngo agiye mu Bwongereza. Ngo hehe? Ngo mu Bwongereza ngo agiye gushyingura mu Bwongereza. Acaburaga. Papa sava, ntabe nawe bagira mu Bwongereza. Ntawe yigeze ambwira. Imyaka yose tumaranye, nta mwana wo muri famiye yigeze ambwira ko ari mu Bwongereza. Papa sava, ndashaka kumenya ahantu ugiye. Wowe ugira pasiporo wowe? Ugira rese pase? Umuntu ajya mu Bwongereza nta viza bamuhaye. Ariko njyewe niba ari umwanzuro mba nawe ufasha. Umwanzuro w'ikizi. Hata digidigi njye ndareba nkavuga nti niyo mpamvu ishobora gutuma njye ndara mpirita nk'uburiri burayemo inturo. Uritishwa n'iki? Nkarara mpekenye. Ufite umugore mwiza urahiritishwa n'iki? Mbese habaye icyo wabuze iki? Mwiza se ubibonye ujye usuzuma imitima wowe. Uri umukaridiyaroge. Mbese habaye iki? Ujyanywe n'iki muri make? Nyina njye ntabwo nshaka kuzongera guturika umutima cyangwa njye nirwa mpigiza. Njye nafashireho gahunda yo kwigendera. Papa Safa, ku buryo turi kukagenda? Nyine njye nabuze nti
aho kugira ngo murane umujinya wenda hazabaho kurwana kurwana ntibikigezweho hazazemo ibintu umuntu agati kurundi ukabona arahwereye cyangwa ubone umwaciye undakaboko cyangwa akaguru ndavuga ni ngiyewe reka nisubirire mu bapampe papa sava reka mbereke reka mbafashe ariko dege dibanza wumva mu ruho narushye abapampe se ni ibintu birimo n'ubucucu rwose nta nubwenge buri mu bintu bigutekereza ku bapampe umugabo abapampe ni ibiki Nana wabona wo mu mihanda wabagenda babagira babagira Ibyo yaba kamana avuga ngo tuzaduteranga ibyana by'intare ngo dukikirenge ibyana by'ingo ngo twicarane ngo ni ngo n'impyisi dusangire ngo n'iki byose nawe wibwiye ko ari ugiye kabari ibibazo watuje watuje ikintu gituma wikora ukavuga ngo uragiye n'iki watuje nyine niba ntari nzi yuko nzajya nkikira ibyo byana by'ingo ngo mpeke ingona noneho n'ukubera iki ngiye najya kwiga mu ishuri noneho nkiga mu ishuri ritezemo ibisaso Niba urugo ari ishuri kuki nakwiga mu ishuri ritazemo ibisasu Uvuze neza ubugiye mu ishuri Ni ishuri za subwenge usangayo Ariko ko numva muhatamagara Oya nta bintu tubabwira Ndi nge warambabaje warancapuze wa mugenga ntago ari wowe kabitera Eh Byose ntago biza biturutse kuri wowe Nge mbasize muri mo kunywa fanta urarangije uramujyanye uramujyanya uramupampara pampampampampampampye kwigigigigi namubaza ati nange ntago ari nge kabitera Sura bimwe mba nkubwira byo kusangira n'urugugu Ibi bintu sikirimbuza bikubwiye sikirimbuza bikubwiye N'uyu wivugiye ko afashwe ntago wabuza kufashwe Ntabwo nabikubaje ngo waruriye ukavuga ngo urafashwe. Waruriye uranafashwe bisobanura iki? Bisobanura iki? None ngo ndagiye nyine. Uragiye subwo niko gukemura ikibazo kiri mu rugo. None nawe nyine subirana n'abapampara rampapa. Reka ngeje ibintu byanyu nako mbirimo. Ibiganiro da. Ibintu by'ibazo by'umuryango bora ntanubwo ari byiza ngo umuntu abyifangemo. Ni mu biganiro hagati yanyu kandi urabizi nge nakintu mpfa nawe muvandi. Ariko digidi surera kugiye. Digidi na uri inshuti mbi. Digidi kazongere kangarukire mu rugo ko kameze. Basi sorry papa sava. Eh. Sorry kuko maze gusitara. Basi mbabara dusubire mu rugo. Ni izina ry'Imana nago bizongera. Papa sava n'ukuri kw'Imana ndaraye nshikwe mu mutwe. Nibyongera basi. Uzakora icyo ushaka ariko mbabara dusubire mu rugo. Ucike uwo mutwe. Uca ushyira mu gakapu mujyane. Ako papa sava nago wankoye inkunda. Basi mbabarira ibyabyanye nago nzonge. Arya. Iyo mukobwa asambanya agasama inda. Akajya kwihana Imana ikuramo iyo nda cyangwa yica umwana wavutse. Nyine Imana iramubabarira ariko ingaruka z'icyaha akaziba. Nange ingaruka narazibonye. Simaze iminsi hafi. Uzi noneho niba ingaruka uzemera. Ingaruka urazemera. Ngomba kurya ukwezi ntakora tugende. Ndarya ukwezi ntakora. Tugiye none se ibiryo bizava